Reka mbashimire abakunzi ba BTN TV nkuko mubimenyereye ni wa mwanya tubagezaho incamake z'amakuru ya sport aba arimo agenda avugwa nizera yuko weekend yabagendekeye neza cyane nizera yuko gahunda yaguma mu rugo mukomeje kugenda mwibahiriza dore yuko nta kindi wakora muri weekend no kwicara ugatuza niba ari gukora sport ukayikora ariko ibintu bikagenda neza cyane songera ngo rero twebwe tuje muri sport nubundi tureba ese nibiki byagendaga bivugwa cyane cyane hano muri weekend nibiki byavuzwemo ngira ngo rero reka duhere cyane cyane kubakinyi bamenyekanye hano mu Rwanda nubundi ni Jihad Bizimana ndetse no bita Muhajira Kizimana aba nubundi umwe ni mwishwa wundi ngira ngo umwe bose banyuze umwe yanyuze muri equipe ya Lyon Sport ajya muri APR undi nawe azanyura muri Zamukura anyura muri APR FC arasoka ajya gukina muri Emirates FC ariko uwo bita Bizimana Jihad we yakina muri Beveren hariya mu gihugu cy'Ububirigi ngira ngo rero uyu mu aba basore ko ari babiri nyuma yo kubona ibibazo bigiye bitandukanye birimo bigenda bivugwa kuri ubu ngo byatewe n'icyorezo cya COVID-19 abasore bishyize hamwe batanga inkunga yabo yo gufasha abaturage cyane cyane dore ko kuri iki cyumweru aribwo bifatanije n'abaturage bajye batandukanye hari abo mu murenge wa Nyakabanda mu dugudu wa Munanira ya kabiri mu kagari ka Munanira ya kabiri aho rero bagiye batanga ibiribwa ku miryango irenga 30 urumva ko ari ikintu cyiza ni ibiribwa bigiye bitandukanye harimo umuceri harimo kawunga harimo amasabune harimo isukari n'ibindi urumva yuko rero ni igikorwa cyiza abasore babashije gukora navuga yuko ari igikorwa cy'indashyikirwa abasore babashije gukora ndetse hagiye harimo n'ibishyimbo n'ibindi bigiye bitandukanye urumva ko ari ikintu cyiza cyane abasore rero ni ikintu twabashimira dore yuko navuga yuko rwose ni initiative bafashe itarafashwe n'abantu benshi cyane cyane hano mu Rwanda bona yuko rwose kugira ngo ifatwe n'abantu benshi biragoye ariko abangaba byibuze baravuze bati reka tubikore turabikorera abaturage bagenzi bacu cyangwa se abanyagihugu bagenzi bacu badafite ubwo bushobozi bwo kuba babyibonera mu gihe kandi none twabwira yuko Ferwafa yo mu gihe amarushanwa yakomeje guhagarara n'ubundi niko navuga amarushanwa akomeje guhagarara cyane cyane birumvikana mu mupira w'amaguru ya mukicuro cya mbere cyaka ndetse n'indi mikino mu bagore n'indi mikino n'andi marushanwa bagiye atandukanye kubera icyorezo cya COVID-19 rero Ferwafa yo iratangaza yuko itazi igihe amarushanwa azongera kuba yasubukurirwa ariko nibyo birumvikana baravuga bati mu gihe ibingibi kimeze gutya twavuga tuti reka dukomeze dukurikize amabwiriza y'abashinzwe ubuzima tugume mu rugo dukurikize amabwiriza ariko kandi none bakavuga bati mu gihe cyose ababishinzwe batari bemeza yuko iki cyorezo nta gihari na twavuga yuko ntago turamenye igihe amarushanwa azakomereza ibingibi rero ni wa Yezu François urimo uje François Regis umunyamabanga wiki wa Federation y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda ugenda ubitangaza avuga ati ntabwo twavuga ngo tuzasubukura amarushanwa ryari kubera yuko iki cyorezo kiracyahari kandi ntago kitumereye neza habe na gatoya cyane mu gihe twava hangaha tukanyura mu ekipe agiye atandukanye na ekipe agiye atandukanye rero tureba uburyo agiye ahagaze cyane cyane muri gahunda ya guma mu rugo tunyere mu ekipe ya APRFC muri ekipe ya APRFC barakubwira yuko nta kibazo bafite rwose kubijyanye n'imishahara nta kibazo bafite dore yuko ekipe ya APRFC ni ekipe tashobora kumva mu kibazo cy'umushahara cyari cyo cyose aba rero nta kibazo bafite muri ekipe ya APRFC tunyarukire muri Bugesera FC nkuko umunyamabanga wa Bugesera abitangaza ni Sam Karenzi akavuga ati rwose twebwe nabwira yuko abakinnyi bacu tugiye kubashakira make yayo kuba bifashisha muri iyi minsi kubera yuko ubona ko bitoroshye urumva nta mishahara ntayo babana rwose ibyo yuzuye byo nuko bashakira yo baba barimo bifashisha mu gihe kandi twava aho ngaho ni uwo bita ni muri ekipe ya Gasogi United nuko bo bavuga bati byanga bikunda icyo tugomba gukora nuko ukwezi kwa gatatu twaraguhembye ndetse no kwa kane tuzaguhemba so urumva bo baravuga bati nta kibazo cy'imishahara bafite ariko nawe ukavuga ko nyuma y'icyo gihe se ubwo bizabimeze bite mu gihe kandi none nakubwira yuko twava ngo tukajyanukira muri ekipe ya Gicumbi muri Gicumbi baravuga bati nabo nuko bashakira make yo kuba bifashisha kubera yuko biragoye kugira ngo uzumve nka ekipe ya Gicumbi wenda yahembye neza cyane ijana ku ijana imishahara yabonekeye igihe biragoye ariko nkuko John abitangaza umuyobozi w'ikipe yavuga ati nuko bashakira make yo kuba bifashisha muri gihe ubona yuko ibintu bitari byamera neza cyane cyane kuri iyi bitewe n'iyi ndwara ya COVID-19 muri Kiyovu Sport n'uwo bita ntarindwa Theodore nawe akavuga ati rwose
ntago twabizeza ko tuzabaho umushahara wose uko bihagaze, atariko icyo twabwira nuko turabashakirayo make yababa bifashisha mu gihe cyaguma mu rugo cyangwa se muri iki gihe. Ubona yuko ma equipe bitoroshye mugiye muri equipe yabimburi yindi equipe yabimburi izindi equipe ya Musanzu yahagaritse imishahara y'abakozi bayo, birumvikana nabwo nabakinnyi na staff technique yabo yose yarayihagaritse. Urumva rero yuko bitameze neza cyane abe na gatoya cyane. Mugiye muri equipe ya Police FC bo bavuga bati nta kibazo wakumvamo kubijyanye n'imishahara, kubera yuko Police ntago yaburi imishahara guhemba abakinnyi bayo. Ni nkuko azuka bwa APRFC ni ama equipe adashobora kuba yabura uko ahemba abakinnyi bayo, nta kibazo nayo kirimo. Mu gihe wenda twasoreza muri equipe ya Sunrise nabo barakubwira bati ntago dufite imishahara yo guhemba abakinnyi bacu, batariko rwose no kubashakira make yo kuba bayifashisha mu gihe nk'iki ngiki. Ubona yuko ibintu bitarabya mu buryo ngira ngo rero ibyo ngibyo ni bimwe bigenda bitangazwa mu ekipe yanyu. Mugiye mukunda uburyo bigiye byifashe cyane mu gihe twanyarukira muri CAF, hari ya wenda hotresor yarana tujyanye nibyo turebe ni imikino yari teganijwe kuba ya ni demi finale y'aba CAF Champions League ndetse na CAF Confederation Cup, ari Zamalek agomba yagomba kuzahura na ekipe ya Raja Casablanca ndetse na Al Ahly yagomba guhura na ekipe ya Wydad Casablanca. Muri Confederation Cup Hassani Agadir agomba guhura na Berkane, mu gihe kandi FC Pyramids yagomba guhura na Horoya muri Guinea. Ariko iyi mikino yose CAF yamaze kuvuga iti iyi mikino ya mafinale ya Champions League ndetse na CAF Confederation Cup bati ntabwo turayimuye, twayimuye ati rero igihe yagombaga kubera ntago rwose ikibaye, kubera yuko iki cyorezo ubona yuko cyakomeje kugenda kifatira abantu kugahanga, niko navuga cyakomeje kugenda kibabuza. Iri ni itangazo bashyize yaba kuri Twitter yabo ndetse no kuri website ya CAF, nuko bashyizeho iri tangazo bakavuga bati rwose ntabwo dufite uburyo twakina iyi mikino. Ati iyi mikino izaba ariko izaba mu gihe kitaramenyekana cyangwa se igihe kitazwi. Mu gihe kandi twanyokera ku mugani burayo bita Francesca Fabregas cyangwa se Cesc Fabregas El Soler, uyu nguyu yakina muri ekipe ya Monaco, yavuze ati rwose uwo bita Mbappe mugiranya nk'uwo bita Thierry Ali w'umufaransa twakinanye muri ekipe ya Arsenal. Ati rero njyewe ati bamubaza kuri byinshi bigiye bitandukanye, aravuga ati kandi na mugira inama yo kujya muri Real Madrid, nayo nta kibazo na ekipe nziza aramutse ashaka kuyijyamo. Ati baramubaza ati se wumva nyuma ya kariyeri yawe uzaba iki, aravuga ati njye numva nshaka kuzaba umutoza. Aravuga ati se ushobora gutoza ekipe ya Real Madrid, ati why not, ntayitoza. Ati nayitoza rwose ni ibintu bishoboka cyane mu gihe Real Madrid ngo ntabwira ava ku gikombe cya shampiyona nubwo shampiyona yahagaze, nkuko Vinicius Junior umusore w'umunyabrazil ukiri muto yabitangaza. Aravuga ati nubwo twagiye wenda shampiyona yahagaze, iyi ekipe ariyo ya Barcelona turi imbere, atariko ntago turava ku gikombe cya shampiyona, kubera yuko birashoboka ko twabasha kuba twakina tukagitwara. Mu gihe ekipe ya Guangzhou Evergrande iyi ngiyi yashyize ahagaragara igishushanyo mbonera cya stadium bagiye gutangira kubaka izuzura 2022, abantu bazorora bo bita Lotus. Iyi ngiyi rero iki gishushanyo mbonera kizaba iyi stadium izaba yubatse nko mu rurabo cyangwa se imeze nk'ururabo rwa Lotus, akaba rero ari stadium nziza cyane, imwe muri stadium zaba ari nziza kugira ngo umuntu azirebe. Stade zaba ziteye icyo bita amabengeza rwose kugira ngo abantu bayirebe noneho kureba umupira. Wenda batwereka indi foto turebe, ni imwe muri stade zimeze neza cyane. Urabona imbere ukuntu hazaba hameze, 1558 nibyo iyi stade izaba afite ubushobozi bwo kuba yakwakira 1558 by'abantu. Rero urumva yuko ari ikintu cyiza. Iyi stade bateganya gutaha muri 2022, mu gihe kandi uwo bita Wayne Macaroni uyu nguyu yavuze ati ku munsi w'ejo yaratangaje, aravuga ati ntababeshye rwose ntababeshye, numvaga kuko uyu n'umwe mu basore batsinze ibitego byinshi muri ekipe y'igihugu y'Abongereza Three Lions ndetse no muri ekipe y'igihugu ya Manchester United, niwe top scorer. Ahangaha rero avuze ati ubundi ntabwo ndi natural mu gutsinda ibitego, ati yamba ndi natural mba naratsinze ibitego byinshi cyane birenze n'ibyo natsinze. Ati rero ati narumwataka gukora, ati kandi navuga yuko ntari natural nkuko abantu wenda bashobora kuba byumva cyangwa se kubona umuntu ameze nk'uwagenewe gutsinda ibitego gusa. Ati yamba natural mba naratsinze ibitego birenze ahangaha, ahubwo nari gushyiraho n'agahigo katazafatwa n'undi muntu uwo ari we wese.
mugiye Manchester City yamaze kuba isinyana amasezerano n'akana kakiri gato ya mwana ukiri mutoya wo mu gihugu cya Peru ukina muri bita Crivat Aguilar. Uyu musore rero akaba bamaze kuba bamusinyisha ni mu gihugu cya Peru rero akaba ariho uyu mwana akomoka ari na hakina, ariko uyu mwana akaba banamutije n'ubundi kuko azaza nyuma y'imyaka ibiri amaze kugira imyaka 18 muri 2021 nibwo azajoining equipe ya Man City. Musore ukina ku ruhande rw'iburyo inyuma urumva rero yuko ari ikintu kiza cyane. Naho kandi wahoze akinira ikipe ya Real Madrid bamwita Aurelio Campa ku myaka 87 akaba muri weekend rero yaje kuba yitaba Imana, byaje kurangira yitabye Imana rero Aurelio Campa. Mugiye kandi nakubwira yuko nanone twava ahangaha tukanyarukira kuri ekipe ya Watford. Ekipe ya Watford ni imwe mu ekipe akina Premier League, ni imwe mu ekipe ajya zonga mu ekipe agiye akomakomeye ngira ngo abantu barabizi, abantu bajya bareba Premier League barabizi, ni imwe mu ekipe itajya bayoroshye. Ariko abasore bayo rero bavuze bati ngo barimo bagiye kumvikana, barenda kumvikana uburyo bagabanya umushahara wabo, uburyo bagabanya umushahara wabo kugira ngo ubashe gufasha mu bikorwa bigiye bitandukanye byo kurwanya COVID 19. Mu gihe twanyarukira kuri ekipe ya AS Roma, noneho ekipe AS Roma tukiraho ngaho yo noneho bo bavuze bati tugiye kuba umushahara wa mezane wawo bagiye kuba bawureka kufata, baravuga bati umushahara wa mezane wacu tugiye kuba tureka kufata kugira ngo ufashe ekipe cyangwa se ukomeze ufashe ekipe yabo kugira ngo ikomeze ifunctione cyangwa se ikomeze gukora, dore yuko bavuze bati ntabwo twagomeza gukora kwishyuza kandi tutari gukora. Ati rero ni ibintu bitaba ari byiza, reka imishahara yacu tube tuyihoreye ahubwo tube tugiye tuyireke ifashe ekipe mu gukomeza ifunctione cyangwa se mu gukomeza ikora. Wo bita Hwang Min-san numwe mu basore b'abanyakoreya. Uyu musore rero asanzwe akinira ikipe y'igihugu ya Korea, akaba akinira ikipe ya Tottenham Hotspurs, yari yaravunitse ariko kugeza kuri ubu ngubu noneho iwabo muziko abasore bose bagomba gukora imirimo y'igisirikare. Uyu nguyu rero agiye kumara igihe yamaze kujoininga igisirikare cyari agiye kuba akora imyitozo ya gisirikare kugira ngo n'ubundi gihe yagombaga kuba yemerewe akora mu gisirikare imirimo ayikore, akaba rero yagiye muri camp yaba Marina akaba ariho agiye gukorera imyitozo ya gisirikare rero kuko hari muri Korea byanga bikunda hari igihe kigera ugakora imyitozo ya gisirikare kugira ngo anytime ube wanafasha n'igihugu rego ube wanakirwanira byose nta wamenya nta umenye baca umugani mu Kinyarwanda ngo nta umenye umunsi. So rero uyu musore Hwang Min-san akaba yamaze kuba yerekeza muri agiye gukora imyitozo ya gisirikare, akaba agiye kuyikorera mu ba Marine. Mu gihe kandi nakubwira yuko ekipe ya Manchester United bari kinze jezi yayo ku mwaka utaha bashaka kuzakoresha 2021, aho rero bavuze bati iyi ngi niyo jezi yayo yamaze kuba igihagaragara, ndetse si n'iyi ngi yonye nahubwo na jezi yo hanze, iyi niyo mu rugo jezi yo hanze nayo yamaze kuba igihagaragara, ariko izi ngi izi nizo jezi ngo ekipe ya Manchester United umwaka utaha ishobora kuzakoresha nubwo yagiye hanze bitanyuze mu cyo cyangwa se bitazwi neza. Dusoreze uko bita Tammy Abraham ni umusore ekipe ya Chelsea mu rutayizamu ekipe Chelsea mwana ukiri mutoya musore ukomoka muri Nigeria, ariko rero bamubaje muri weekend bamubajatse umwataka wa mbere bona ku isi kuri ubu ngubu we ninde atazo yaje yavuze ati uwo bita Harry Kane niwe mwataka wa mbere mbona ku isi kuri ubu ngubu uri hot cake cyangwa se umeze neza cyane, ngira ngo rero ibyo nibyo yagiye atangaza kandi akavuga ati Harry Kane agomba akwiye kuba ari muri equipe itwara ibikombe koko n'umwataka ugomba gutwara ibikombe ukongewe mba mubona. So ngira ngo rero ibyo ni bigenda bivugwa na bakinnyi n'amakuru agiye atandukanye twagiye tubategurira ariko mu buryo bw'incamake. Ngira ngo rero amakuru ku buryo burambuye ni ku isaha y'isasa muri Sports Zone aho tuza kugenda tuyabaramburira aya makuru, ariko reka mbashimire cyane mbabwire ngo mukomeze mukurikira ibiganiro BTN TV yabateguriye njyewe na Rigire, turasubira ku isaha y'isasa ariko kandi tujya no kubategurira amakuru yandi agiye atandukanye kandi nizera yuko aza kubaryohera. Nyamuneka kugira ngo mugume mu rugo mukomeze mukurikiza amabwiriza muhabwa yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ubundi mukomeze mugire umunsi mwiza. Reka nshimire Trezor twari turi kumwe ku buhanga bw'ibyuma.